Kimi ibitego bibiri kuri kimwe kuri uyu munsi wabonaga Bugesera muri match bije kugenda gute? Birababaje gutsindwa. Gusa niyo football abamo gutsindwa no kunganya. Twatsinzwe so kuvuga ko championnat rarangiye. Uyu ni umunsi wa kane wa championnat. Aracyari match nyinshi cyane. Ariko gutsindwa birababaza gusa nta kuntu twagomba kubigenza niyo resultat y'uno munsi. Ukurikije performance mwagize Jimmy niyo resultat mwari mukwiye cyangwa bo urebye match uko yabanje twinjiye muri match dutinze cyane so kuba iyi resultat itubayeho ngewe nshobora kuvuga ko ishobora kuba ariyo mu ruhande rumwe mu rundi ruhande birababaje kubera ko mwabibonaga ntanjye ukuntu twajyaga dukina gusa na amahirwe twari dufite uyu munsi gusa niyo football na gucika intege tuzakomeza dukore kugira ngo tubashe kwitwara neza mu mikino isigaye. Jimmy wabonaga muri mu mukino mu minota nka 15 ya mbere nibyo Rayon Sports ageze ku izamu ryanyu kenshi igice cya kabiri tubona remplace mitunguranye y'umunyezamu wanyu Jimmy nibisa naho byabasubije inyuma gato muri match. Urumva iyo ufite umuzamu uri titirer mwese nk'abakinnyi muba mufite icyizere rero kuba ikipe irimo kwataka umugardi akavamo urabyumva ko uko byatubaho natwe nago ibabi bitoroshe cyane. Mumaze gutsindwa n'amakipe akomeye kandi namwe ekipe yanyu ari Chris abakinnyi bakomeye Jimmy biri gupfira hehe APR yarabatsindiye mu rugo Rayon Sports ibatsindiye iwayo championa iba ifite arena retour bashobora kudutsinda kuri arena twe tukabatsinda kuri retour byose bibaho ni imibare championa ntago ari competition nyini championa bashobora kuba dutsinze muri hare natwe muri retour tukigarura icyizere. Jimmy ejo bundi warahamagaye muri ekipe nasiyonali ariko biza guhura n'uko ibyangombwa byawe bisa naho bidahuye ubundi bihagaze gute kugeza amagingo y'ibijyanye n'ibyangombwa bya Jimmy? Icyo kibazo mu by'ukuri sinari nkizi gusa naje gutungurwa barambwira ngo ufite ikibazo cy'amazina gusa nibo ba responsable nibo babishinzwe ngewe sinari mfite icyo ikintu nabivugaho gusa icyo nzi cyo barimo barabikoraho ndakeka ko n'ubu ngubu icyo kibazo cyaracyemutse. Bakubwiye ko ari iki ni amazina ni imyaka ni iki kidahura? Ngo ni amazina bohereje muri kafe batinze. Bakubwiye ko bizakemuka ryari? Bari bambiye ngo bifata ibyumweru bibiri cyangwa icyumweru kimwe urumva ko ubu ngubu icyo kibazo cyararangiye ndabizi. Mazina uri gukinira kuri mashinjirwa Jimmy Kibengo mbere wakinaga kuri mazina imbaraga Jimmy tu gusa mu gihe nagiye muri Congo urabyumva byahariye habaho amanyanga menshi nibwo naje gukinira ayo mazina rero kugira ngo bitazane ibibazo muri kariyeri yanjye byabaye ngombwa ko nyinera ayo mazina.